nyuma cyari arigoranya muri rusange twahuye n'ikipe ya Police ubona ko yiteguye neza ni ekipe dutsinze ubona kigaragaza kiri hejuru ni match arigoye cyane ni match ya gatatu mutabona amanota atatu nini iki kitari kugenda muri ape si wa preseza ngo menye ngo ni iki kitari kugenda gusa rimwe na rimwe ni ibintu bibaho mu mupira ari igihe ukina sibigenda uko byifuza ariko aka kanya si wakicara ngo uvuge ngo ni iki kitagenda buri insinzi itaboneka aba hari utudetaye twinshi tugiye tutameze neza Kiyovu baciyeho umuntu avuga ko hari icyizere mu gifite icyizere ku gikombe icyizere turagifite hasigaye match zigera kuri eshanu ubanza urumva na amanota menshi birashoboka ko twakongera tukayiga imbere natwe ku giti cyawe noneho ntabwo turimo tukubona shize match nyinshi ni Jaber umerewe ute muri iminsi kuri bench muri rusange ntago ari ibintu nifuza kuba ndi kuri bench ariko nk'umukinyakazi kanjye akaba ari ugukora imyitozo kujya mu kibuga byo ntago ari njye ubihitamo haba hari ababishinzwe iyo baguhisemo ujyamo bataguhitamo ugategereza ubuyobozi bwa ekipi bwaraganije ndetse bubibutsa yuko inshingano mubwirizwa gukora mutari kuzikora ndetse bishobora kuzabagira n'ingaruka ku ruhande rwanyu nk'abakinnyi numva nta gitutu biri kubashyiraho nta mpungenge z'ahazaza na mungenge zazaza dufite na n'igitutu biri kudushyiraho icyo twifuza natwe nk'ubuyobozi ni ukwitwara neza ariko mu gihe bidakunze nanone hari igihe ntacyo warenzaho iyo utakoze ibyo ushoboye gukora byose aho ngaho urigaya ariko iyo watanze ibyo wumva ufite ntabwo ushobora gutinya hazaza iyo bitagenze neza sugere ku byo bagutumye nibyo barahindura bagashaka abandi bashaka kubibagezaho nta kibazo kiba kirimo ni ku buzima buhora atari no mu mupira gusa no mu bindi byose